how crazy it could be. Paper babies talk. Take it easy. When you leave, I swear I can't breathe. Hari ibisabwa biri mu gushyingirwa ariho turebera ibyangombwa
bisabwa abagiye gushyingirwa mu gihe w'1 2021 icyemezo cy'amavuko cya buri wese ugiye gushyingirwa icyemezo cy'uko buri wese mu bashyingirwa ari ingaragu icyemezo cy'uko bashyingira mu yapfuye icyemezo cy'uko bashyingira mu batandukanye mu buryo bwemewe n'amategeko ibyo byose aba ari ukugira ngo turebe koko ko abagiye gushyingirwa nta nzitizi mu bijyanye n'amategeko zihari iyo bigenze bityo hakaba hari gutuma badashyingirwa kwanga gushyingirwa bikorwa gute cyangwa se byemezwa ryari 1 7 mu ngingo y'itegeko twavuze haruguru mbere y'ishyingira ishyingira ni ukuvuga iki mbere y'uko aza gushyira umukono ku ndahiro zabo cyangwa se bakaza indahiro zabo uko biyemeje gushyingirwa iyo umwanditsi w'irangamimerere abonye ikimwemeza ko hari impamvu iteganywa n'itegeko agomba kwanga gushyingira gutambamira ishyingirwa uburenganzira bwo gutambamira ishyingirwa bufitwe n'umuntu wese ubifite n'inyungu ingingo y'1 7 rero ituma dutangaza ishyingirwa mu minsi 20 kuko ni isabwa n'itegeko nkaba ngira ngo abageni bo bagiye duhura batugezaho ndetse n'ibyangombwa batubwira n'ibijyanye n'ibi by'ishingiro bisabwa kugira ngo umuntu yemererwe gushyingirwa ariko kandi kuko uyu munsi mwaherekejwe n'abavandimwe n'ababyeyi batubwira niba abagiye gushyingirwa ntawe ufite impamvu zashingirwaho mu buryo bw'amategeko zasaba gushyingirwa baduherekeje abageni mwaba mwumva hari ikibuza abageni bacu gushyingirwa murakoze cyane bari batangiye kureba umwe areba undi kugira ngo yamubwira agatumbera inyuma ariko ni amahoro ubwo rero bageni ubwo ari amahoro reka mbasabe muri bya biganiro nababwiye ko tugirana babwire inshingano gushyingirwa ntabwo ari ubwishingizi gushyingirwa ni inshingano bivuze iki ingingo ya 2023 y'itegeko twavuze haruguru hari imirimo nshinganwa kugira ngo ikinyarwanda cy'amategeko nacyo kiba gikomeye ariko ni imirimo ya ngombwa utegetswe usabwa wubatse umuryango ikomoka ku gushyingirwa ubusanzwe utari kugira tutemera mu buryo bwo gushyingirwa mu buryo bwemewe n'amategeko wari gukora uko ushaka ariko uyu munsi ni inshinganwa kuko ubyemeye mu buryo bwemewe n'amategeko iya mbere ni ingingo ya 2023 ya 3 ivuga kwita ku bana no kubarera mwambwira ngo tise gitifu hari abana ubona tuzanye abana tubwira nonaha wazaba tubwiye mu ntego z'abaturage nabo muzagaruke nzabisubiramo ariko kwita ku bana no kubarera ni inshingano zabo zikomoka kuri uku gushyingira iyo tubashyingiye ababyeyi imigisha babasabira mwese yo kubyara umuntu na konka ariko mukabyara aho mushoboye kurera abo bana rero ni abanyu muzabarerere neza igihugu namwe mubarerera umuryango iyo tuvuze kurera bitandukanye no gushaka sikurufizi nazo muzazishaka minerivari cyangwa n'imyambaro myiza no kujya kwicunga muri expo n'ibindi byose dushimisha abana bivuga kubatoza umuco n'ubupfura n'indangagaciro na kirazira kugira ngo aba bana b'uru rwanda babe batojwe ya ndangagaciro igereye mu muryango impamvu muteye ishema ababyeyi uyu munsi ni uko mwe batojwe ikinyabupfura mugatozwa umuco navuga ngo nibyo mwashigiyeho murambagiza munashima uyu munsi rero ufite inshingano yo kuzarera igihugu kurera ntabwo usiganirwa si iby'umugore cyangwa ngo bibe iby'umugabo gusa kandi kurera si amasaha asabutse ku kazi ni amasaha amwe mu kazi gafite kuko ni inshingano ibyo bivuze iki bivuze ko niba amasaha y'akazi kawe wavuga ko ugatangira 2 3 saa moya hari amasaha y'ingenzi ukwiye kubanza mu kurera ukamenya abana uko baraye ukamenya uko babyutse bakamenya n'ijwi ryawe
ikindi kandi bagatozwa icyo abana bazira icyo bakwiye kwitonderaho n'ikinyabupfura. Ni byiza kubohereza mu mashuri tukabasigira badufasha, ariko bariya ntabwo bazi ururimi rwabo. Abakuru bangana nanjye cyangwa abandika, muzi yuko umwana iyo yavugaga mwamenyaga ko ari uw'ibunaka, si byo yemwe? Yakora nabi bati twagatangaye n'ubundi niko baba. Yemwe yakora neza ngira ngo hari abayimukunyikiriza, ubwo abatabizi ni abavuba, ariko dushaka ko bigaruka. Uyu mwana akwiye kumenya umuco w'iwabo, akwiye kumenya uko yavuga mu bantu, ibyo ni indangagaciro. Ntabwo azabimenya atabibwiwe na se n'umugore, ntabwo azabitoza abandi n'utabimutoza. Babyeyi rero mufite inshingano zo kurera. Niba mushobora kwitegereza twebwe abarereye muri Kigali, mushobora kubona challenge nyinshi cyangwa se impinduka nyinshi ku burere bw'abana. Ese bariya abana ni uko batagira ababyeyi? Ahubwo ni uko babuze ababyeyi bahari. Babyeyi b'ejo mufite inshingano zo kwita ku bana no ibindi mubitindeho cyangwa mbitinzeho, kugira ngo ahari n'ikindi gihe muzaba mutabara amasaha yo kujya muri resepusiyo, muzashyireho kamera mwongere mubyibuke. Mukwiye kwita ku bana no kubarera, bakamenya ururimi muvuga, bakamenya indangagaciro z'umuryango. Nibyo bizabaherekeza bakajya mu ishuri bakagaruka amahoro batanduye iby'ahandi. Imbogamizi dushobora kubona n'abana bo mu muhanda, abajyanwa mu buryo bwo kugororwa, bari abana bose bafite ababyeyi ahubwo barababuze. Babyeyi muri aha ari abaherekeje, wa mwanya wo kurera uwuhajyane. Ni nyuma y'uko uvuye mu nshuti, ni nyuma y'uko uvuye mu kazi, bishyire mu nshingano mu bigabane, kuko abana ntibasigana. Umwana aze kumenya iyo abyutse bigenda bite. Nibyo koko tuzabibwira umukozi abikore, ariko umwana akora isuku ati aha, izo ni indangagaciro. Uwo niwe uvamo umunyarwanda muzima, niwe uvamo umubyeyi w'ejo, kuko nawe yabitoje. Mufite rero inshingano, ntabwo mariage ari ukwambara neza ukavuga ngo yewe yari afite umugabo mwiza, umuboga yari afite umukobwa mwiza yarabereye. Ibyo nabyo ni byiza, kandi niyibwira ko ari nabyo mwashingiyeho mu kurambagiza. Ibyo nabyo bituma unyurwa. Ariko kandi kuba umubyeyi ni inshingano. Inshingano yindi mu ngingo ya 204 ni uguha uwo mwashyingiranywe ibimutunga. Bavuga ati n'ubundi si urugero rwe rwisubiramo nabimwimirike. Aho ni ahari rwa rukundo. Ariko kandi nirugera na Gitega uzamenye ko ufite inshingano, kuko itegeko rigusaba. Ikindi buri wese mwashyingiranywe agomba kugira uruhare mu bitunga urugo rwabo, bikurikirije uburyo nta mikoro ye. Ntabwo mpamya ko uyu munsi umuryango wo kwa Safari uzaba umeze nk'uwo kwa Kalisa, kuko ntiwanganya umutungo. Ariko bikurikije uburyo nta mikoro mufite, nibyo bizubaka umuryango wanyu. Mufite inshingano kandi yo kuba nk'umugabo n'umugore. Ba bana muzababyara kuko mwabanye nk'umugabo n'umugore. Ibyo nabyo ni inshingano bihabwa n'itegeko. Ingingo ya 208 ni uburenganzira ku mutungo w'abashyingiranywe. Uburenganzira ku mutungo w'abashyingiranywe butangira bakimara gushyingirwa mbere y'umwanditsi w'irangamimerere, hakurikijwe uburyo bw'icungamutungo bahisemo. Hari uburyo bw'icungamutungo mwahisemo, ariko ndibuze kongera kubasobanuriramo muri make ngo mwumve ko mukibukomeje, kuko uyu munsi hari ubundi bushobora kuba mwumvikanyeho mbere y'uko turi bwakire. Ubuyobozi bw'urugo mu ngingo ya 209, abashyingiranywe bafatanya ubuyobozi bw'urugo rwabo, harimo kurwitaho no kurwubaka. Ntabwo nabimenya ibyo Clementina Irasenge yamubwiye, kandi koko nabyo azabikomeza. Ariko ubuyobozi bw'urugo ni ubwanyu mwembi, ntabwo ari ubw'umutware w'urugo gusa, ahubwo ni ubwanyu mwembi. Urugo ntabwo rusiganirwa, rwubakwa namwe mwembi. Mujya inama mwese mugakomeza ibyubaka wa. Hari impamvu rero zo gusesa ishyingirwa. Ishyingirwa riseswa gusa kubera impamvu zikurikira. Impamvu ya mbere ni ugutana burundu kw'abashyingiranywe. Impamvu ya kabiri ni urupfu rw'umwe rw'abashyingiranywe. Iya kabiri sinayitindaho cyane, ariko uburame tubasabira uzabahamya. Ariko kandi gutandukana mu buryo bwemewe n'amategeko
mufiteho ijambo. Hari impamvu munani itegeko rivuga, uyu munsi ukwiye kuba wumva mbere y'uko ugira indahiro urahira ugushyingirwa kwawe, ukavuga uti sinzaba nyirabayaza. Sijye uzaba impamvu yo gutandukana k'umuryango wawe. Wiyemeze, nababwiye ko gushyingirwa cyangwa se kwemera gushyingira, gushyingirwa kwanyu ni icyemezo cyawe bwite, wigiremo n'umutimanama udahuke. Ibyo bivuze iki? Wiyemeza no kutaba intandaro yo gutandukana. Kuko iyo gutandukana kubayeho, haba ingaruka ku muryango, haba ingaruka kuri mu bwanyu, haba ingaruka no ku miryango yashyingiranye. Ibyo rero ni byo bikurura amakimbirane y'imiryango. Amakimbirane y'imiryango atera umwiryane, bigatuma abantu batajya mu iterambere. Izo mpamvu rero ni impamvu munani. Iya mbere ni ubusambanyi. Nigeze kubabwira ngo wavuze yesi muraseka, ariko nibwira ko mwabivuze, ariko kubivuga cyane ni uyu munsi birenze bya bindi byo gutegereje. Impamvu wavuze yesi ni uko wavuze uti ni uyu nta wundi, ni we mutarutwa, ni we kibasumba, ni we ukubereye, buriya nta wundi. Ubusambanyi waho kuko wamuciye, ariko uyu munsi ukwiye kwibwira ngo nta yandi mahitamo n'aya ngaho, kugira ngo utabe impamvu kuri mugenzi wawe gusaba ubutane ugiye mu gusambanyi. Ikindi ni ugutura urugo nibura igihe cy'amezi 12 akurikirana. Ibi bivuze iki? Uwo twavuye ko mfite inshingano yo kubana. Gutura urugo rero ni kimwe mu byo utatiye mu itegeko nk'uko wasabwe. Icyo gihe rero mugenzi wagira uburenganzira gusaba ubutane. Ikindi ni igihano cy'icyaha gisebeje. Itegeko riha mugenzi wa uburenganzira bwo gusaba ubutane iyo ugize icyaha gisebeje, ariko icyaha nyine kiba icyaha ryari iyo cyemejwe n'urukiko. Hari kwanga gutanga bitunga mwambwira muti ibyo byo byihorere ntabwo tuzabikora, ariko hatari rwa rukundo birashoboka ko haza kugahinda. Kandi urwo twabonye yuko urwo rudasigana urwo rugo rwakwana n'ibindi. Kwanga gutunga ibitunga urugo rero nabyo intandaro yuko mugenzi wawe agira uburenganzira bwo gusaba ubutane. Ikindi ni uguhoza undi ku nkeke. Umwe muri bagenzi banyu waje mbere yarambwiye ati gusiperesa cyangwa se kumusiperesa, kuko bari bambwiye ko guhoza undi ku nkeke batabyumva neza. Ndavuga ngo babyeyi, nanone kandi dukwiye kwibutsa n'ururimi. Ururimi ni ishingiro ry'umuco. Hari uwo nabajije numva guhoza undi ku nkeke ngo abone ikintu gikomeye atazi icyo ari cyo, mugenzi aramubwira ati niwo kugusiperesa. Uko kugusiperesa rero kuguhoza ku nkeke, mugenzi wawe agira uburenganzira gusaba ubutane. Itegeko riduha uburenganzira. Hari ihohoterwa rishingiye ku gitsina, itegeko rigendaho cyangwa se mu buryo butandukanye bw'ubukangurambaga bukorwa n'itegeko ry'icyatsi cyemera n'ubwo guhoza undi ku nkeke yananyiriye. Ihohoterwa rishingiye ku gitsina ritemewe. Ikindi ni ukumara nibura imyaka 2 batabana ku bushake bwabo. Birashoboka ko mwabyumvikanaho mukamara imyaka 2 mutabana, ariko iyo igeze kuri 2 ubushake bwanyu mugenzi wawe agira uburenganzira bwo gusaba ubutane. Hari kandi kutabana mu gihe cy'amezi 12 akurikiranye uhereye igihe habereye ishyingirwa nta mpamvu z'ishingiro zihari. Kongeraho impamvu z'ishingiro kubera iki? Birashoboka ko namara gushyingirwa mu buryo bwemewe n'amategeko uyu mwanya akaza mesaje yihutirwa ihamagara hirwa mu mpamvu z'akazi. Ntabwo jizera zavuga ati politiki yatubwiye ko amezi 12 nashira tuvuye mu murenge nzagira uburenganzira bwo gusaba ubutane. Izo ni impamvu z'ishingiro. Ariko iyo nta mpamvu z'ishingiro zihari, mugenzi wawe agira uburenganzira bwo gusaba ubutane, ntabwo akomeza kubaza nk'uwashyingiwe mu buryo bw'amategeko kandi mutabana. Ingingo ya 2020 rero tubwira ikirego cyo gusaba ubutane, gusaba ubutane ariko mu Rwanda bashyingiranywe gusa. Nimwe ubwo bwanyu busaba ubutane. Bigeze kubabwira ko mufite uburenganzira ku mutungo, ariko hakurikijwe uburyo bw'icungamutungo mwasinye. Itegeko nimero 2416 ryo ku wa 8 ya Kanama 16 rigena imicungire y'umutungo w'abashyingiranywe, impano n'izungura rikubwira uburyo ubwoko bw'imicungire y'umutungo w'abashyingiranywe.
hari ivanga mutungo rusange ivanga mutungo mahano n'ivangura mutungo bisesu uburyo uko ari butatu rero nababwira munsi wa make igisobanuro cyabo kugira ngo mwumve koko bwa bundi mwahisemo niwo mukibukomeje tukabyandika mu bitabo byacu by'irangamimerere ariko niwo mutakibukomeje tubakira ubundi bwo mukisemo mwumvikane bwa mbere mu ngingo ya gatanu ivangamutungo rusange ni amasezerano abashyingiranywe bagirana bakumvikana gushyira hamwe umutungo wabo wose bumvikana gushyira hamwe umutungo wabo wose kandi aya masezerano nibo bayagirana bagira uburenganzira bungana kandi mbere byakirikwe neza mu izina rya Yesu.